Uzi ejo bundi? Ntabwo bize sha wowe. Ejo bundi nahuye n'ikigabo cyifitiye cash, yewe we, cyangwa cash gusa. Uzi isoko yari afite? Ngo soko? Nizere ko yayizamuraga igakabakaba ubwonko, mukobwa. Banza kunywa n'uburaya. Hanze kanywa n'uburaya bandi. Hari abakobwa bari hararuguru banze kudufasha. Numva, urumva wakuze, wabyirutse, urumva ugejeje aho guhingisha akabuno, nawe ufite za moyo, wabyirutse nyakubyiruka, wagejeje igihe byapayotse, byasadutse, byafungutse, byerurutse, bimeze bitya. Cyangwa reka tugende, umuntu uzaba ugiye kukugirira nzajya ndeba ko ibintu bye bitari isungusuye, atazanyangiriza umwana. Wese. Ndakwijyanira, nyura hano. Wowe kujya nagende uza guhengereza urebe amazi arimo kumanuka ni nire sha. Ariko ari ngaha twaje kwiyanika izuba we. Ese ko ariko kazi kanyu? Kandi niba tuva aho kanyu kaje. Nkaho wotari. Kacu. Ahubwo riratumena amatwi da. Ase ubundi wowe uri gucuruza angahe, mukobwa? Byose birakureba. He, aha kankureke nje. Uzi ejo bundi? Ntabwo bize sha wowe. Ejo bundi nahuye n'ikigabo cyifitiye cash, yewe we, cyangwa akaba aribyo bigaruka nk'ibyo ngibyo. Ntabwo warangije kumbwira? Na si cash gusa. Uzi isoko yari afite? Ngo soko? Nizere ko yayizamuraga igakabakaba ubwonko, mukobwa. Aha. Mani, ibyo by'amagambo bireke, dutegereje abaje kudutwara, ibindi bize tujye ku ruhande. Cyane rero nyine taho isoko bari. Ngo murabaraye. Bitewe. Uraseka, turi hano kureba. Ariko ibitera mwakunyura wasije kwenda iki muri sansuzaga mu miki? None se byashoboka ko ntabiyumva? Ugakora iki? Iyo wavugaga byose nabyumvise. Abyumvishe se bikureba? Wagiye wumva ibikureba. Mwanteye ishyari. Ibaze kuburara ukabwirirwa, hari uwirirwa ahagaze akajya mu buriri bikarangira bakamuhereza amafaranga, we waburaye. Ngo uburarira ushatse kuvuga iki? Kurara utariye, utanyweye, wiriwe ngo uri gufurafura se nyine na soko ntayo wabonye, uzi ukuntu bibabaza. Umva muko, ntabwo watwira ngo aho iwanyu batabikwemereye. Nzi imbere habura ukunera sesemi, genda utagera utegereje iki? Yesu wacu, nibo bari kubikora. Hano ugenda nyine babikwemerera bakakuzana hano, nibwo uzahagarara. Nandaya. Karara uboshye ivuye ngaho, ndebera nka kariya gateramwaku ubu nika turamukiye. Ubu byarangiye, ahubwo njye ubu ndashatse nakitahira, kuko nese ubu karamutse kadutera umwaku. Buriya umuntu aba akazingazinga. Ariko mwihorere, wasanga ariyo mashaba yacu nanone. Ese kurimo? Kunywa uburaya. Hanze ko ukora uburaya, mbese kurira birakemura? Kubisaba papa. Ubwo iki? Kubisaba papa. Yese abasikusi urumva ari bukwemere kujya gukora uburaya, hakura agacucu ahari koko. Nazo nabigenza gute? Urumva ushaka gukora uburaya? Nazo kurwa njyamingagura, abandi birwa bahagaze banaryamye. Kuko numva wabuze isoko nk'inzoga y'inteme, nanjye nkaba nari ngiye kukwigurira intuza, waje nkajya kukwigirira. Uza nabi, ubwo uzareba ukuntu uza. Mbese nawe isa nabi, ngo nsa nabi? Genda mo imbere rero, nshinguka imbere. Ukajya ugiye kubibwira papa. Kare nabi wese hari amabuni ufite tu, uzi ko baranyima mfite ayanjye shati tumuka irukanka. Banza kunywa uburaya. Hanze kanywa n'uburaya bandi. Hari abakobwa bari hararuguru banze ko dufata. Mufatanye iki? Guko ako cyazajya rirwa mpinga. Ubu numva, urumva wakuze, wabyirutse, urumva ugejeje aho guhingisha akabuno, nawe ufite za moyo. Kuba amaboko yahinga, ikibuno cye ntigihinga. Ubu za moyo zawe zigeze ku rwego zo kuba zabaye imajagu cyangwa rugodo. Kuki se amaboko yabikora? Wabyirutse nyakubyiruka, wagejeje igihe byapayotse, byasadutse, byafungutse, byabaye byerurutse, bimeze bityo. Nyemerera gusa, wabwiye ngo ababyeyi ntibabinyemerera ngende. Umva nkubwire, buriya nyoko kuri uru kumubona, nyoko ibintu bye byari bifunganye, byari bimatanye gutyo. None ukuvuga ngo nawe ntaho bifunguye, ntaho wakora uburayi, ibintu bimwe Keretse byaramanje gupayuka, keretse byaramanje gufunguka, keretse byaramanje kumera nk'ihombo, Ndetse bariya bose bari keretse byarabaye nk'umuvure, Ninjye nyine. keretse byarabaye nk'ibasi, ubwo wavuga ngo uragiye gukora uwo murimo. Ndetse bo bagira ariko atari ko bimeze. Cyangwa reka tugende, umuntu uzaba ugiye kukugirira nzajya ndeba ko ibintu bye bitari songoso, atazanyangiriza umwana. Wese. Ndakwijyanira, urahano. Iri kumva naribwiye. Izuba zuba. Turi ku isoko. Hey, gusa nawe urabaza. Muhagaze neza, ndabona muri ku isoko. Mva imbere, nawe urabaza. Hindukira ndore. We, hindukira, hindukira turore. Ah, ni gute se? Se 50 urayafite? 50. Amafaranga 50,000. Igiceri ndagifite. None uri kumva ari iki? Nubwo wambwira ngo urankatiraho nyijyane, sinzongere kugikenera. 50 ni menshi data, wowe gabanya ibiciro twihahire. Njye se ko ari 100, uravuga iki? 100,000. Ongera guhinduke ndebe ko, hindukira ndebe ko cyane, ndebe ko yakwiye 100. Mva imbere wa musaza. Hindukira ndebe ko Ati yakwiye. uri umusaza, uri umusore, uri umugabo? Hindukira, icyo ushaka Wamaze. ni iki? Banza uzane cash undi umuneke. Hindukira ndore. Kureba nabyo Mbese ni amafaranga. Nyishyura 1000. Nyishyura 1000. Ariko umenye no musaza ubwo nibwo bwarayobeye mu kabuno we, ni ubwonko buri mu mutwe. Wa mwaku waje, wa mwaku twabyutse. Ntabwo bwagiye mu kabuno, bwagiye hano imbere. Vana iyo mifuka mu bantu, twebwe jyana iyo mifuka mu bantu. Cyangwa tubisataho. Utancira imyenda se data we. Njye kuniga nta mukiro mfite, njye naje hano nta kantu. Ngaho basi, ngaho basi, mbabarira. Mva banjye. Asaza, ni icyorezo, ni corona, ni virusi, iki cy'ubundi. Ako se muragira ngo ngendera umwuka mbyara mwe? Ma- Burane abantu data, wowe wa 50. Wongera kunkoraho turabona. Wa mwaku. Ufite gahunda mbi, ushaka kunyica. Twicwe na mwe. Ah, dore yasise biragarutse we. Siko kabyutse kadukasira se? Ntabwo urebye tubyutse tubona. Aka gatera mwaku se. Nturebye kabyutse kadukorera se? N'uyu n'uyu. Aba umwana we. Umva, muze ndakwiyamye, muze ndakwiyamye, utaza kunirwa ko muri aya masaha, urabyumva neza? Aho ubundi shaka agahamba karakasira, ndorera n'ibi. Murahaga mukaza gutara umusitsi mumuhagiraho, ubwo buri nete nawumena, urabyumva neza muze? Ako kantu k'agatuza kabi kari kubyuka katikasira umuntu muri iki Dore ka kazingo ke naka. Kamari. Tumva imbere none no mwaku w'umusaza, reba muhanda kikoreye mu mutwe. Biriya mu gatuza. Maze uburwayi bwa sida niko bumera. Mva imbere, urandeba iki ko nubwo bunete nabumena? She. Wa mu bundi wagiye kumucuruza niba ubabaye. Mwandekere umwana ko byakoshotse. Uru rupfu rwawe se kujyana rujya kuryamana n'ihene nimba arizo arirwo rushaka. Ariko muze wamuma nkamwigurirana. Turebe. Mume mwigurire. Twe twamwanze. Icyo gisa nabi. Zana mwigurire. Hagarara noneho, hagarara ngaho, hagira uhagukura utari kutazabona. Ntunyegere. Turagashishimura katadutwara n'abakiriya. Ndekera umwana, byarapayotse, bimeze bityo. Wazamugiriye ntabwo uri se, uzamugirire mugabo. Cyangwa Mva imbere. yunguye. Wasa nabi. Hano se ni kwa swo, ni kwa Fasha gutya. nyoko. Nkwereke mwana we, nanjye ko ndi umugabo, fasha. Mva ndakuga guzemva imbere, ako gatorero ni akamena muzi ndakuga. Umva sha, ndebe muri uyu n'uyu mwiza, urabona yaba ari uwuhe? Ntabwo njya n'imbwa z'abagabo. She, ako yena nanumiye cyokoze. Wowe kutagira ibyo ndi kugira, ntabwo uri Agira iki? kubibona. Agira iki? Gira uwo, ngira uyu. Agira iki? Wibeshye unkorewe. Gira uwo nanjye Agira iki? Wibeshye unkorewe. None niba mwanze umwana wanjye kagira, reka ngende ngirire. Kareke kaza. Kareke katarike hano, ubundi dukorewe. Muramwemeye? Turamwemeye. Uje ko gura gira, nihagira ugutanga uwo wishyuramo. Yafashe ubwangira. saga kawe n'ubundi akatwara umwaka. Ndagura wowe. Fata muri aba ngaha, ntabwo wangira ku mwana wambaye ibi bishwati. Kuza turiyungura kugira tujya yambaye no mifuka. Mwe mwaramenyeye, byarasana. Bande. Warabyasamishije. Ntushingeho nanjye. Nanjye ntunshinge. Nakubamba. Wasomuse. Nakubamba njye, ntundebe gutya, mfite iboti nanjye ndishinze. Washinze kuri- Nagusatura, naguhekenya. Gasaduka ayo matwi we, kinguka imbere. Naguhekenya. Ahekenywe. Nshatse. Toka. Kibone nacishije make, nshatse nakugaragura, nshatse. Ngaragura. Utaje kugura, genda nihahire. Nshatse nagusatura. Genda Genda. nihahire. Uve imbere y'abantu. Nshatse nakwambika ubusa. Aho ubundi wabaye iki? Nshatse nagufata akaguru kamwe hariya kandi hariya, nanjye nkakora tikurasi. Abantu b'iyi minsi barancaga umuze uri umusazi. Nahereye kuri garamirasiyo nkakurikiriza ho jombagurasiyo. Oya, ihute nihahire. Ha. Acira inyana amaraso. Bahamba. Tuve mu mikino. Harya wewe ngo nangaye nihahire? Nakubwiye ngo ni 100, niba ntayifite ntabwo kandi we. Ndagwa 80 basi. Wowe cyakoze zana nk'iry'itanu kubera nasa nabi. Tugende, ndakwishyura ariko. Ase wabuze Umva, amafaranga? tugende Ufite ayo ndakwishyura. mafaranga wambaye imifuka. Tugende. Ceceka nawe. Ndakwishyura ariko ndacana itanu. Banzuyere. Igihe rizahira. Banzereka, nakubwiye ngo urazana iry'itanu, nawe najya kugira. Waje tukagenda. Ubwo nta n'isoni ufite, nakubwiye ngo uzana iry'itanu tugende. Wabuze iki? Amafaranga. Amafaranga arahari. Ii basi bawubwire. Ubundi kano niko kazi. Ureba abagabo nawe, uve mu bantu. Ubundi uyu ni umugabo mwazanye cyangwa ni umusazi? Mwamudukuriye hano se kandi iwanyu mwana? Wowe uri mu bantu b'abagabo, wowe ni mu abesha utanu wari ufite nyashisha. Yaje guha. Ni miliyoni zisha. Icyana wakemera kumbera ikosa nakubitsa amafaranga se? Okay, ngaho twigendere. Yaje kubagura cyangwa yaraje gutera isesemi mwebwe? Yaraje kuruka uretse n'ubuteretse semi, yaje gutera umwaku. Kandi we nagukubita. Kubita nde? We nubwo muri babiri, buriya ntabwo mwanto. Nubwo uri umusazi. Oya, Hano ntabwo hano buriya ntabwo wadusara. mwanshobora. Buriya ntabwo mwanshobora. Ntabwo urimo guterana amagambo nawe, tugendere sha katurebe. Buriya ntabwo mwanshobora. Uranameneka, have sha, have sha, udapfira hano sha. Umva, tunigendere ko uwo muteramwaku dore niyo ncabaye. N'ubundi munsi nimba sha. binyi gusa ntakita igiki, twigendere we. Ngaho jyana. Ndajyana. N'ubundi kantukaga nk'ubwerero bw'ikuzimu, n'ubundi jyana, n'ubundi kantukaga nk'ubwerero bwo kwa Satani. Aranameneka sha. Niba ukunda amabuno se, wazabaye bya bintu bivamo. None Oya, kugira ngo genda. nabyemere wowe kugira nabyemere uza Genda. kuza guhengereza urebe amazi arimo kumanuka ni nire sha. Sha, warasaze sha. Urutare rugira amazi kandi uri igicucu rero, nuko babituburira, bakabituburira, urutare ruvamo amazi. Yaba afite amanyama angana utyo se akaba atameneka sha? Hari isura buryohewe kabisa. Umva, twigendere abo dukwanya ivanye, ndi kumva nashize, twigendere. Sigara wa mwaku. Ngeze nasigarana. Ko wa musazi we, sigarana n'ako kantu Yewe, kangana gutyo. sigarana n'uyu. Gatoya kangana. Njye ntabwo nsigarana nawe, abandi bagiye se, njye nasigara njyenyine nanabahasanze. Ujya hehe wakantu kizwa hano wamabyina sha? Kwambara nabi ntako bisa koko. Goodbye. I am going. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.